mbere ni ukuba twitabiriye Tour du Rwanda kandi kugeza ubu abanyarwanda bakabagereza kwitwara neza kandi tukazenguruka igihugu mu mutekano usesuye. Icyo ni icya mbere twishimira. Icya kabiri ni uko abanyarwanda bakomeje kudushyigikira batugana bagashaka serivisi zacu tunabashimira cyane, hanyuma ibyo bikaduha n'imbaraga zo kuza gukomeza kwishimana nabo muri uyu mukino w'amagare ubera mu Rwanda. Agashya rero twabazaniye ku inshuro nk'uko twagiye tubwira abanyarwanda benshi twazanyemo Digital Business Card. Aho isi igeze turi muri paperless, muri politiki ya paperless kugira ngo turengere ibidukikije, buri impapuro ziva mu biti kandi n'ibidukikije bidufasha guhumeka neza nk'uko ubizi. Mu rwego rwo kurengera rero ibidukikije, Techno Market nayo yemeye kujyana n'ikoranabuhanga rigezweho, aho twe twagiye tugabanya twazanye gahunda yo kugabanya uburyo bwo gukoresha impapuro abantu bahanahana amakontakti. Tuzana Digital Business Card, ni ikarita imwe tuguha imeze nka ID ariko yifitemo ikoranabuhanga ijya kumera nk'aho nka zino bamenyera gukoresha ku mabisi. Iyo ufite smartphone yawe uraza twakorera business card, Digital Business Card. Digital Business Card ubu ifite ari imwe muri wallet yawe cyangwa se muri office yawe, ni imwe inshuro imwe kandi bihe byose. Niba uyifashe uri directeri tukayikorera uri directeri, ejo bakakugira CEO, twebwe tuguha software link ukoresha wo kuhindura kontakti zawe, udahindura ikarita igihe cyose ugiye kuzitanga usanga zahindutse. Wowe uhindura adresse utiri ushaka, utiri ugaruka muri printer ngo tuguhindurire, biba byoroshye cyane. Ubikora no kuri telefone yawe ngendanwa cyangwa kuri computer office. Nyuma ya Digital Business Card hari izindi services dufite. Nubwo twazanye iryo koranabuhanga rikoraho ko dukora n'ubundi business card zisanzwe, kuko hari ibice na bimwe bishobora kuba bitaragira smartphone, nubwo ari bike ariko nabyo birahari kandi na hano mu Rwanda uri turacyakenera kuzikoresha ahantu henshi. So nazo turazikora kandi ku buryo bwihuse kandi ku giciro cyiza. Tugakora printing in general y'ibitabo, ahangaha abanditsi, amashuri ndetse n'ibindi bigo bishaka gukora amaripoti meza, tubikora neza kandi ku buryo bwihuse no ku giciro cyiza. Abantu bafite amanama bakeneye ibintu bya printing, urabona ko mu Rwanda twagize amahirwe, dufite igihugu cyiza, dufite igihugu gifite umutekano, gifite customer care, twakira abatugana neza. Amanama menshi rero umuntu akabera hano tubakorera, dufite ibikoresho by'amanama tubaha, harimo za notebook, turimo dufite za pull-up, dufite amabanderore, dufite ibikoresho byinshi harimo na backdrop. Urabona iyo abantu bakora amanama hari ibikoresho ubona biri inyuma bigaragaza amarogo yabo, bigaragaza message bari gukoresha, icyo gihe turabikora neza cyane. Tugakora n'ibyerekeranye n'imipira yamamaza nk'iyi ngiyi ubona nambaye, kandi tuyakora neza ku buryo bwihuse. Dukora graphic design ku bafite gutekereza, twe tugiye gukora ibigo by'ubucuruzi dukeneye ibirango, tubakorera ibirango byiza kandi ku gihe gitoya no ku biciro byiza. Izo ni serivisi dufite, wenda nshobora kutazibona umwanya wo kuzivuga zose kuko ni ikigo kimaze igihe gikora. Kamembe twahereye 2007 dukora serivisi za printing na promotional material, dushobora kutabivuga mu gihe gitoya ngo bishoboke, ariko ku bashaka kumenya byinshi byisumbuyeho bashobora kujya ku rubuga rwacu rwa www.technomarketrwanda.com. ugiye kuri iyo website abantu bakenera cyangwa se bamwe mu bakiriya bacu dusanga mwe n'abanyarwanda muri rusange bakenera serivisi za printing, bashobora kudusura aho ngaho bakareba serivisi zitandukanye ndetse na kontakti z'abakora sales. Nubwo ndi gupresentinga, dufite abakozi benshi bashoboye babaha details no kurenza izanjye, bakabakirana neza. Badusanga dukorera muri Tedemiri mu mujyi rwagati hano muri Nyarugenge, ujya kuri gare ya downtown haruguru gato ya shiki, ni ukatira ibumoso bwawe usa n'ugana hano kwa Ndamage, naho ngaho dukoresha.